agenda akurikiye nyine uwo ngo wakisha arenga yambuka wa mugeze umwami yamubujije kugero Salomo yaje kumutanga aricwa message mbikura mu rero ni iyihe mpura mu message ivuga yuko harukuru twagiye dukora ibyaha byinshi harukuru dukora amakosa menshi nongeye kugushimira wowe tubana umunsi kuwundi mushimiye bakoze subscribe na utarayikora nkubuza ko wayikora kugira ngo utagice uko nibiganiro byacu umunsi kuwundi nkuko bisanzwe rero Jackie from muri kumwe nkubuza ko wajye ukora share like ndetse na comment kugira ngo tubazanire abantu batandukanye umunsi kuwundi ubageze ibintu bitandukanye uyu munsi wa none rero wakwibaza ngo nuhe mutumirwa nabateguri numustar numuntu ukomeye muri iki gihugu cy'u Rwanda muri hip hop reka rero ndi kubatera amatsiko muhikaze atangira bibwiye to guha ikaze muri studio zacu murakoze abanyita Neg G the General benshi baranzi andi umuhanzi nyarwanda natangiye music kera yego yandirimba injyana hip hop wow Neg G yes ashimwe umeze neza na mahori bintu na covid se bimeze bite muri ibi bihe bya covid wenda uzamwijwe kugira ngo abantu badukurikiye batwumve neza covid nyine turabana nayo no gukurikiza amabwiriza ubundi ya no kwiadapta muri situation ikimeze bintu yo biraza nyine tukibuko tubibamo umunsi none umuntu yakwibaza ngo Neg G the General flower tuzaniye ni muntu ki watangiye ndabwiye abantu badukurikiye ni muntu ki neza ubasobanuriye okay Neg G the General ndi umuhanzi nyarwanda ya ndi umunyarwanda mfite inkomoko muri iki gihugu cy'u Rwanda ndi umuntu nyine natangiye umuziki kera umuziki mu mwaka wa 2005 ni kera cyane ashize nk'imyaka ndumva ari 15 natangiye muri group ya UTP Soldiers nari kumwe n'abandi bahanzi benshi batandukanye tugenda dukorana n'ubu ngubu turacyari muri game kugeza ubu rero Neg G nta byinshi byo nakivugaho ya na byinshi nibyo ngibyo urebye wenda duha gato ishusho y'umuziki ukora uko ihagaze muri ibi bihe music nari maze igihe naragize nasa nk'umuntu wabaye mbiretse ho gatoya kubera ibintu situation nari ndimo yego ariko kuri ubu ngubu ndi gushaka kongera kugaruka muri game nkareba ko ya nakora nkaba nagira ikintu ngira kugeza ku bafana banje ndimo ndategura rero ibintu byinshi bitandukanye nizere yuko abafana banje bagiye ari kandi bagomba ku supporting cyane wenda kugira uyu mwanya waba hari album wenda wakoze ku ndirimbo zawe ya fite album ya mbere yarasohotse already yitwaga parler ni album nasohoye mu mwaka wa 2010 ya kabiri ngiye kuyisohora vuba hangaha ndumva ari muri uku kwezi cyangwa se bitinzeho gatoya kuko ndabona iminsi iri kumfata ubundi nakayisohoye ejo mundi kuri 15 but iminsi ndabona iri kumfata hari ibintu by'amasample turimo turacreating ari ukuntu ufite nk'indirimbo wenda y'umuntu wa kera mwakoresheje nka kamerodike cyangwa nyine hari ukuntu umuntu mushaka kuyisubiramo bigasaba ngo mubanze mujye mu mishyikirano so ubwo rero nicyo kiri gutinza album ariko nawe yagasohotse ubundi ku itariki 15 ariko nubwo mbona nsa nkaho ngiye kwimuraho gatoya ntago bizarenga nibura mu ntangiriro za kuri kwezi gutaha tujye twumva wenda bahanze benshi baba baranyuze mu nsengero akavuga ati nge naririmbye mu rusengero kera ndu mwana ese impano yawe yatangiye ryari yatangiye gute impano ntago nge nigeze ndirimba muri church cyangwa ibintu nk'ibyo ngibyo just nge nakunze music nge nashidutse nakunze umuziki na nakundaga kumva imiziki y'abari abaraperi ba Eminem bari abahanzi bo muri Cote d'Ivoire bita Alpha Blondy uririmba reggae nza kugenda nakundaga gukora ku miming indirimbo zabo muri sogondera aho nigaga nsubiramo indirimbo zabo nyuma nyine abantu bambwira ko se bundi ko tubona ubishoboye amastudio yatangiye kuza mu Rwanda hari umuhungu rero w'inshuti yanjye yaje arandangira aho bita kuri Panafrika hari studio bita TFP TFP ni yakera ya ni yakera cyane producer Bizabe njyewe ntangira gukora uratubwiye wenda ntabwo wigeze uca mu macaci nk'abandi hari abaraperi benshi cyangwa abahanzi baciye mu macaci benshi ese uyu munsi wa none wenda hari itorero waba usengeramo uretse uri bihe birimo bya covid waba wenda hari itorero usengeramo uteraniramo iyo bibaye ngombwa okay njya nkunda kuvugisha ukuri ya aka kanya ntaho mfite njya guteranira gusa
hahamye nyine hahoraho ariko ngiye ndu mu Kristo nshobora kujya mu ba presbyterienne nkasenga nshobora kujya mu ba zane tempo nkasenga bakuba ari abantu b'abakristo mbese wemera Yesu Kristo Yesu Kristo kabisa umwami n'umukiza w'ugingo kawe uramwemera ntago ariko uramwakira nago ndamwakira neza wumva se basi ako kantu turi kuganira ujya wumva ufite iyo nyota ukumvura bikunze ukumva mbese wakwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe ya mba numva mbikunze ariko hakaba utundi tuntu mba nkirimo kandi burangye sinjya nkunda kurya ryo Imana n'ukuri mba ngira ngo nimba ngiye mu bintu bibintu cyane mba ngiye mu bintu bijyemo neza ntabyo kurya rya nawe ciduke we naba ni hari ukuntu nigaragaje gatano epfo mu gitego usange ndi kumwaka kubambe ibyo ni ukuri dukeneye ukuri dukeneye ukuri cyari mu bintu bidasobanutse Neg G rwose dukeneye ukuri so mba mvuga nti nzabijyamo kandi sinakera nubu wavanga wafashwe yes yeah amarembo ngira ngo bavanga ahora kinguye rwose kandi ntago yajeje gutwara inyungane yaje gushaka abanyabyaha burya no muri bibiliya haravuga ngo imana ikunda yanga icyaha ariko ukunda abanyabyaha kuko Yesu ngira ngo yaraje avuga ati nge ntago naje kureba intungane bari bari kumukritika arantu yari yagiye gutya ari kumwe umugore w'indaya nimba yaraje mu ibirenge umva baramubuza batangira kumusereza abafarisayo nyine yes batangira kuvuga bati kuki uriya muntu agendana n'abanyabyaha ngiye naje gushaka intama zazimiye good so uzi na bibiri bibiri ndayizi hari umurongo se muri bibiri buri ujye ubasha gufata bibiri ukayisoma hari umwanya ugishobora kuba wafata nge nakunze kutubwiza kuri dukeneye mbese bible ndayisoma cyane yes buriya okay wenda ntago nyitindaho buriya nshobora kukubwira ko ngiye nasomye bible kuva ku gitabo cy'intangiriro ndagenda ngera ku byahishuwe yose narayisomye kuko hari igihe namaze ubona ngewe nyine nkiri mu mpeti mutoya nabatijwe bivuze katolike nyine ababyeyi banjye niho bari bari nubwo nyine nyuma naje hari uku ntakomejemo nyine cyane ariko ntizi ibintu namaze imyaka itatu ndi kwiga ikintu cyitwa gukomezwa urumva kuvuga ngo nafataga time yo gusoma bible kandi umunye ndumuntu ukunda gusoma n'ubu ngubu bible ndayisoma ku buryo nta kintu wambeshya kuri bible wenda se wahita umpa nk'umurongo muri bibiliya ukunda warasomye waba nk'umurongo muri bibiliya ukunda wagiye gushimisha cyangwa ukawusoma ukumva iryo jambo rikakugumamo hari umurongo wenda waba uzi mu mutwe umutwe ntago nkuzi gutya mvuga iki kintu wagifashe mu mutwe ariko hari message hari message iba yaragiye ikagufata hari umugabo bita gashimeyi yigeze kugenda imukira umwami Dawidi tugiye Dawidi yararimo aragenzwa n'umuhungu we Absalom Absalom ashaka kumuhirika ku bwami none icyo gihe ushimeyi rero yakomokaga mu muryango w'ababenyamini n'abantu mu bwoko bw'uriya mwami Sawuli ya umwami wa mbere wa Isirayeli yararimo noneho uwo umuhungu wa Dawidi yashatse guhirika Dawidi ku ngoma yabaye bashije no kumwirukana muri Yerusalemu nyine none wo ngo ushime yaraza atavuma Dawidi cyane none amaze kumuvuma Dawidi nyine ubwo yaje gusaza asimburwa n'umuhungu we Salomo Salomo amaze kumusimbura kuko Dawidi nyine urumva wa muntu ntabwo yigeze yashaka kwihorera kuko Dawidi yagarutse ku butegetsi icyo gihe ariko yaramumbese ni nkawe yamubabariye Salomo nawe araza aramubabariye abwira Shime ati ariko nkugenda wubaka inzu yawe Yerusalemu ariko ntuzarenge ngo wambuke umugezi wa Kedironi urumva niko muri Bible handitse ndumva ari mu gitabo cy'amateka cyangwa se cya Samweli yego noneho uwo mugabo ambwira ati Salomo ambwira ati ntuzarenge noneho uwo mugabo urumva yaragiye akora amakosa menshi bamuha warning ambwira ati ariko ngwino ugiye Yerusalemu watutse data sibyo ariko ngwino ugumye Yerusalemu mbese ni nk'imbabazi baramuhaye za nyuma ariko nyuma yaje kuza kubirengaho nyine ngo yumvise ngo hari umwami ngo yitwa Akishi wo mu Bafilisitiya ngo yari yaje ngatera mu muginganyaga ngo indogobeze noneho aragira agenda akurikiye nyine uwo ngo Akishi arenga yambuka wa mugezi umwami yamubujije kugero Salomo yaje kumutanga aricwa message mbikura mu rero ni iyihe mpura mu message ivuga yuko hari ukuntu twagiye dukora ibyaha byinshi hari ukuntu dukora amakosa menshi Uwiteka akagenda duha amahirwe akaduha amahirwe andi mahirwe ariko ntago tugomba kubifata nk'ibintu bizahoraho kuko hari igihe bishobora gushiduka ari nyine amahirwe ya nyuma yarenze ugasanga nyine turatanzwe tubaye nka kuriya kwa Shimeyi ya ku kantu rero niko nkunda Neg G aranyemeje mw'abantu mwe Neg G ndagushima Imana yo mu ijuru yonyine ikwihera umugisha nta kintu navuga ndumva n'ikiganiro dushatse twakirekeranga kuko urantunguye
ndiko bakunzi babe benshi ufite impamvu wenda aho kana ngiye kukavugaho uyu munsi none hari abantu bakwibaza bakumva ko umuntu uririmba secular aba ari umupagani ari umuntu ba adakijwe cyangwa atazi imana ariko ndahamya ko Neg G uyu munsi ibatubwiye hari umukristo uririmba gospel adashobora kuba yaduha iki cyigisho nkuko atubwiye kunasoma ijambo hari n'abaririmbyi benshi rwose ba gospel adashobora gufata n'iminota n'itanu yo gusoma yasoma ijambo ry'imana ariko Neg G waranyemeje Neg G wenda twihuse nihe message wenda ese tukiraho ngo ku kintu wenda cya gospel hari abantu barabanzi ba hip hop dufite muri gospel ese hari abo wabuzi wabona kunda ujya wumva cyangwa kumva n'indimbo za urebye ntago mbazi cyane ariko hari abahanzi bigeze no kuza kudusura ahantu twari turi ku kirwa cyayo wabonye baje kudusura n'abaraperi batatu nabonye bagerageza ari umusore umubyibushye cyane ntago nzi neza izina naguza amazina yawo nibuka izina rya ariko ya ni umuhanga cyane narabikunze nakunze ibintu cyanditse ko zirandirimbo ushaka gutanga ubutumwa kandi uririmba hip hop. Yes. Ese hari indirimbo ya gospel wenda waba ukunda muri wowe cyangwa urumva ijambo ry'Imana urarizi pe utubwiye ibintu byinshi bitandukanye mu ijambo ry'Imana. Ese hari nk'indirimbo waba wenda uzi ya gospel yaba ari hip hop cyangwa ari isanzwe wenda ukatubwira nk'umuhanzi cyangwa ukadonana na kapera kae. Okay wenda kapera ntago byapfa kuvamo kuko ni indirimbo zikoza ako burangi nkunda umuhanzi ya Polinaire w'umurundi album ye ya mbere nari nyifite anahaga ariyo gusa makoma narabumvaga abantu muri Congo ya na Adrien Misigaro hari igihe njya numva indirimbo ze nta karimbo Neg G nk'umuhanzi nawe se wava hano tatiririmbi ntago guhogoza rega ni ibintu bamufite muri mwebwe nawe urumuhanga tujye twumva indirimbo ze zitandukanye waduhari akapera gato ku bantu bagukurikiye basi iyo ushaka okay kanumbe ndashyiraho yese kwe okay kandi ndebe indirimbo ya Polinaire imwe ndirimbo nta kibazo oya nta kibazo oya nta kibazo wenda nanjye ndagufasha nzohora nguhimbaza nzohora ngutazira na mama ze mwami urukundo rwawe hema ni we nyir'ububasha nyir'icyubahiro nyir'inganji mana nzima umukunzi mwiza tashada elohe jehova jile nzohora nguhimbaza katurekera nari nagiye kujya mu mwuka nagiye gufashwa rwose wenda se nk'umuhanzi wenda ku giti cyawe waba warigeze wenda gukumva ushaka gukora nk'indirimbo ya gospel atubwiye ibintu byinshi bya gospel buriya njye ahubwo tuzakorana n'ikiganiro neza bwuze wigisha abanyarwanda ijambo ry'imana bizaza rwose kandi ko waje waba warigeze wenda wahanga nk'indirimbo ya gospel cyangwa ujya wumva ibyo bintu ubifite mu nzozi zawe yes ndabifite mu nzozi ndetse nkiri ku kirwa cya iwawa nagera hari zo nagerageje gukora nka demo n'udusample two mfite kuko nteganya ntago hazabura indirimbo za gospel zo nsohora mu gihe kitari cyakure kuko nazo ntekereza ko zikenewe yego nkuko koko ubivuze umaze igihe uri mu mwiherero iwawa tubivuge gutyo ese Neg G byaje gute wagiye iwawa gute bagufashe gute hari ntago ari umuntu wese upfa kujyayo ya ntago ari umuntu wese ariko umuntu wese ufite amakosa akora cyangwa se ibintu bitandukanye n'ibyo sosiyete ibishaka yego narijye ushiduka hariya wahisanze nahagiye kubera impamvu z'ibiyobyabwenge nakoreshaga drug zihambaye noneho nyuma nje gushiduka nisanze hariya mu kigo ngororamuco ese bagufashe gute bagusanze aho warimo kubinywera n'umuntu wagufashe aragutwara byagenze gute ndo duhaye ubuhamya gato n'umuntu wantanze wo twajyaga dusangira bari baramufashe noneho baramubwira bati duhereze abandi bantu mukora musangira noneho then araza aramfatisha ariko ntago basanze ndi kubinywa ariko najyaga mbikora wamaze igihe kingana gute ugiye ryari wamaze igihe kingana gute iwawa namazeyo umwaka n'amezi ane namaze ubu nagombye kumarayo umwaka ariko kubera ibintu bya covid byaje inzira zabanje kugorana ariko nyuma
twaratashye nagiye mu kwezi kwa kabiri muri 2019 ntashyeje ubundi mu mpera z'ukwa gatandatu. Ya urumva amaze umwaka n'amezi. Yeah. Ese ni nkirihe ni nkibiki wigiyeyo iwawa tumva ngo abantu benshi bajyayo bakiga bakagira ubundi bumenyi bundi bamenya ni nk'ikintu bavanye iwawa kindi ku byo waruzi ibindi. Okay, nta kintu kidasanzwe wenda uretse wenda ubumenyi bukeneye bwiyongereye ku byo narinzi bigerekeranye n'ubuhinzi n'ubworozi, ariko ikintu cya mbere ariyo ugiye ushaka ni ikintu cya discipline guhagaciro ubuzima. Yego. Ubuntu nahaye agaciro ubuzima ntago nyiri wawe ndufata ubuzima nk'ikintu giciriritse ugomba yakikorera ibyo abonye cyangwa udatekereza ku ngaruka z'iby'umuntu akora. Ikintu cy'ingenzi ntakwiye discipline, uburere, kongera guhagaciro ubuzima no guha no gushima Uwiteka ibyo dufite aka kanya. Nihe message wenda waha urundi rubyiruko kuko nyega ko hari abandi bakiri mu ngeso zitari nziza bakinywa izo droge mbese bumva bahora bacenga polisi, nihe message wenda wabaha? Nabaha message mbabwira nti nibahinduke igihe kigishoboka kirekare amazi atararenga inkombe. Yego. Kuko drugs ntago kuzijyamo nta mahoro ujye ubona nta mutuzo kandi ntago nta muntu numwe gizijya muri drugs ibintu byo byeze birangira neza niyo yaba ari umukire wa danje tugeraho twumva bafe yarinze. So ibyo baba barimo byose bumve yuko ibyo byabwenge atari ikintu kizima bakwiye kubivamo bakaba abantu bagororotse. Yego. Ese wenda ubahaye agatemonyaje gato cyangwa ubuhamya negdi uko wagiye wawa nuko wavuyeyo ubuzima wari urimo mbere utarajyayo nubwo urimo uyu munsi wa none wumva hari cyahindutse? Ese na kahe kantu wabahakabate ni nk'ihe nyota wabamara wenda? Okay, byarahindutse. Kwanza byarahindutse byose ni ibintu byinshi byahindutse. Ntago ari ukuvuga ngo ni akantu kamwe, mbese ni ukuvuga ngo ibintu byose byarahindutse. Uko nabaga ndi mu bintu bidafite gahunda, mba ndi mu bintu bifite gahunda, ntago njya mu bintu byo guta umwanya. Ni ukuvuga ngo rero nabaye determine, mfite intego y'ubuzima, nicyo kintu nyamukuru. Reka tukibumbire ibintu ni byinshi ariko tubibumbire muri kimwe, intego y'ubuzima. Hari intego y'ubuzima, hari ibyo bigiyeyo, hari uko wahindutse, hari uko wumva bimeze muri wowe. Uyu munsi none ndanicyo wabwira abakunzi bawe baragutegereje n'icyo ubazaniye, urumva hari ibyo ubateguriye, hari agaseke kagipfundikiye nk'uko wabwiye ugiye kubapfundurira. Ese abifuza kubona indirimbo zawe bazisanga hehe ku ma social media atandukanye, wababwira kugira bazafollowing ahantu hose? Yes, social media nyine nkoresha kuri Instagram, nkoresha izina rya Neg G the General. Neg G the General gusa nta rindi jambo ryongereyeho. Kuri Facebook naho nuko nkanakoresha Ngenzi Serge. Noneho ku YouTube, the channel ya YouTube yanjye Neg G the General, n'ubundi niriho ibikorwa byanjye. Niho bagiye kuzajya babisanga. Ikintu rero mbararikiye, mbararikiye album yanjye igiye gusohoka yitwa Perestroika. Izasohoka nibura yakabaye muri ukwezi ariko nashyize mu gutaha kubera impamvu nasobanuye. Hari ibikorwa byinshi, hari video tumaze iminsi dusohora, hari yitwa Waki Waki Remix. Hari n'ibindi bikorwa, hari indirimbo nasohoye ebyiri kuva mbiri yari hakurya, hariyo bita Bapinge n'indi bitwaye bya kera. Bakomeze rero bankurikirane kuri izo social media no mu itangazamakuru, nzajya mbagezaho ibikorwa byanjye. Turagushimiye cyane rero kubw'umwanya waduhaye, kandi tuzongera kugutumira uze dufatanyize hamwe kwigisha Abanyarwanda ijambo ry'Imana. Birakwiye kabisa. Ni ukuri Imana yo mu ijuru igumugisha. Ndabashimiye mwese mwari mudukurikiye, ni Jackie Flower mwari muri kumwe, nkushimira we twabanye kandi nkubiza ko wakora subscribe. Ni ukuri turabakunda, Imana yo mu ijuru ibahe umugisha.